Ngiye kukugezaho ibintu wakora kugira ngo umugabo wawe akomeze akwiteho, akomeze agukunde nk'uko yagukundaga ukiri umukobwa. Abagore benshi bakunda gukora amakosa bamara gushaka ntibiyiteho cyangwa ntibakore ibyo bakoraga bakiri abakobwa, ntibongere gusa neza kugira ngo abagabo babo bakomeze babakunde nk'uko babakundaga. Abagabo rero kuko bakunda ubwiza bw'imbere cyane, bakunda kureba ikimero cy'abagore babo, bakunda kwita ku bagore babo, bakunda kubona abantu basa neza. Iyo abonye utakibikora nta kabuza ahitamo kuguca inyuma nta kindi. Mbere yo kukugezaho ibi bintu bitanu, ngiye kukugezaho agakuru kagufi katarambiranye. Ni agakuru gakubiyemo amasomo, ntucikwe nako, ni kagufi cyane, tega amatwi kugira ngo wumve, kugira ngo wigire kuri aka gakuru, ndetse ndakugezaho n'ibyo bintu wakora kugira ngo umugabo wawe akomeze agukunde nk'uko yagukundaga uri umukobwa. Reka ngusabe kubanza gukora subscribe, nizere ko niba uri mushya wakoze subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bitagutandiye. Nagutindiye umva iyi nkuru. Hari umugabo witwaga Kamana yakundanye n'umukobwa mwiza cyane witwa Diane. Bari barahuriye mu birori. Kamana akimubona yumvaga ari we bazubakana ubuzima bwe bwose bushya bw'urugo. Uyu mukobwa yari mwiza, agira isuku, yambara neza, akita ku ruhu rwe, imisatsi, ndetse akagira n'uburyo bwiza bwo kwita ku bantu. Nyuma yo kubana igihe gito, Kamana yahise apanga nawe gukora ubukwe, barashyingiranwa, bubaka urugo. Ariko ubwo bageze mu rugo, Diane yahise agira ibyo areka yakoraga mbere akiri umukobwa. Ntiyongeye kwisiga amavuta meza, ntiyongeye kwambara neza, yarangwaga no kujenjeka mu rugo, ntiyitaga ku mugabo we, ndetse wabonaga ko nta bushake bwo kubaka urugo afite. Gusa icyakora yahoraga ashaka ibyazana iterambere, agahora mu mirimo ariko ntabone umwanya wo kwiyitaho. Ndetse n'urukundo yahaga umugabo we ntiyari akirumuha kuko yamuburiraga umwanya ari mu kazi. Kamana yatangiye kumva ko adahabwa agaciro nk'uko byahoze, agenda atangira kugenda aganira n'abandi bagore bo hanze. Rimwe na rimwe Diane arabimenya, biramukomeretsa kuko Kamana nta kabuza nyuma y'igihe gito yahise ajya ku bandi bagore bamwitaho, abagore bamuha umwanya, abagore bazi kwiyitaho. Atangira kujya aryamana nabo, gusa Diane abimenye byaramubabaje cyane. Diane yaganiriye n'abandi bagore b'abaturanyi, abajije aho byapfiriye kugira ngo umugabo we urukundo yamuhaga batakirumuha. Bamubwira ko uburyo yiyitagaho mbere akiri umukobwa ari byo byatumaga umugabo we amukunda. Yahise yita ku mubiri we ndetse n'urukundo rwe rwa mbere ararugarura, akajya yita ku mugabo we, akamutekera, akamusasira, ndetse akiyitaho. Yajya ava mu kazi agasanga ameze neza, akamuha keya zidasanzwe, akamuha keya ziruta iza mbere, akambara neza, akiyogoshesha, akitera make-up. Umugabo we yamubona akongera akamubonana ubukumi. Kuva icyo gihe umugabo ntiyongeye gusubira mu bandi bagore kuko yabonaga umugore we nk'udasanzwe. Iri ni isomo wakuramo niba uri umugore, niba warashatse, komeza wiyiteho kugira ngo ukomeze kugaragara neza. Ibi byagoye Diane ariko byamugaruriye amahoro mu rugo rwe. Dore ibintu bitanu rero wakirinda gukora mu gihe wari umukobwa ariko ugashaka umugabo ukabihindura. Ibi nubikora nta kabuza umugabo wawe ntahazajya, uzamugumana, mukomeze mukundane kugeza musazanye. Icya mbere ni uko ugomba kwiyitaho ukagaragara neza nk'uko wabikoraga uri umukobwa. Nta mpamvu yo kugera mu rugo ngo ureke kwiyitaho kuko umugabo wawe atangira kubona ko uri mubi cyangwa atangira kukubona nabi. Icya kabiri ni uko ugomba guha umwanya umugabo wawe, mukajya muganira, uko agukeneye akakubona, kandi ugashishikarira kumuvugisha yaba adahari, ugaharanira kumenya uko ameze. Icyo ni icya kabiri ugomba gukora. Nutagikora umugabo azabona ko utamwitayeho. Icya gatatu ni ukumwereka urukundo, ukamwereka ko ukunze ab'umuryango we, ukamwereka ko umuri hafi, ukamwereka ko buri kimwe cyose akoze umushyigikiye. Ibi nutabikora nabyo bizagenda bimuca intege. Icya kane ugomba gukora ni ukwita ku rugo, imibereho y'umuryango, kumwereka yuko ukunda abantu, kumwereka ko umukunda, ukamuha agaciro, kandi ukagaragaza ko umwishimiye ibihe byose. Ntukamwereke ko wamurakariye, kandi ntukamwereke ko nta mwanya wamubonera mu gihe ababaye, ahubwo ujye umwitaho, umuganirize kugira ngo arusheho kukwiyumvamo cyane. Icya gatanu ugomba gukora mu gihe wabyaye abana, ntabwo ugomba kubaha urukundo kurusha umugabo wawe, ahubwo ugomba gukomeza gukunda abana bawe, ukita no ku mugabo wawe kugira ngo akomeze kubona urukundo wamuhaga.
bityo nutabikora azaguca inyuma yigendera ajye kubamuha umwanya, dore ko muri iyi si bahari benshi. Niba unyuzwe n'iki kiganiro, dore gifite igice cya kabiri, hari ibindi bintu tuzakugezaho wakora kugira ngo umugabo wawe mugumane. Reka mwifurize ukwezi gushya guhire kandi uyu mwaka uzawusoza amahoro. Niba ukunze iyi nkuru, niba ukunze iki kiganiro, kora subscribe, uduhe n'igitekerezo cyawe. Ntiwibagirwe gukanda like, shares kugira ngo turusheho kuryoherwa n'iyi nkuru. Ibindi bintu 5 wakora kugira ngo umugabo watagucika ni ubutaha. Niba ubishaka, niba ushaka ko tuzagutegurira ikindi gice, byandike muri komenti, natwe vuba bidatinze tuzakibagezaho. Wakoze kubana natwe.